Murakoze Phiona nongeye kugwa ikaze muri Ministeri y'Ikoranabuhanga kandi ngushimira ko uyu munsi ugiye kumfasha mu mirimo yanjye buri munsi. Uyu munsi ukiri kuri gahunda y'imirimo ni igikorwa kijyanye no gushyira ikoranabuhanga mu mashuri. Iyi nama rero ugiye kuyobora ni inama irimo abakozi bashinzwe iyo mirimo, ukaza kubagezaho uko gahunda imeze nabo bakakugezaho uko imirimo yayo imeze. Murakoze, njye munyamabanga uhoraho w'iyi Minisiteri y'Ikoranabuhanga na Innovation. Murabizi dufite umushinga wo gukwirakwiza interineti mu byaro. Kugira ngo munsobanurire ingamba mwashyizeho kugira ngo itazagira ingaruka ku bana bayikoresha cyangwa abantu bakuru muri rusange. Murakoze nyakubahwa PS. Ikibazo mwarimu tubajije, hari uburyo butandukanye Minisiteri yagiye ishyiraho mu buryo bwo gukumira ibibi byazanywa n'ikoranabuhanga bikaba byatuma abana batabasha kugera ku ntego zabo cyangwa se byabadiranja. Icya mbere, nk'ababyeyi bafite inshingano zo kumenya neza ibyo umwana akeneye ku myaka runaka no mu gihe icyo ari cyo, tukamenya n'umwanya umwana agomba gukoresha ibyo koranabuhanga. Murakoze, ndabashimiye kubw'izi ingamba zashyizweho kandi mwakoze umurimo mwiza, kandi mukomeze kuba mwazishyiramo umwete kugira ngo ino interineti igire ingaruka nziza ku bantu bose. Phiona, rero ndagushimiye kubw'umwanya wafashe uyu munsi kuza kumfasha akazi. Wabonye byagenze neza? Yego. Nibyo twifuza ko wowe na bagenzi bawe b'urubyiruko by'umwihariko abana b'abakobwa mu kwiga neza, mu gukura neza kandi mukazadufasha gukomeza ingamba n'ubuyobozi bw'igihugu. Murakoze cyane.